Turabasuhuje inshuti bateze amatwi radio Umucyo muri iki gitondo. Reka tubifuriza amahoro y'Imana aho muherereye hose, kandi tubifuriza kubana n'ubuntu bw'Imana bwinshi cyane. Imana itugira ubuntu bwo kuba tubonetse kuri isaha ya saa 5 uko musanzwe mimenyereye mwanya w'ikiganiro cy'ibanga ryo kubabarirwa icyaha no kuvuka ubwa kabiri. Reka rero mbifurize kugubwa neza aho muri hose muteze amatwi. Ndabizi neza yuko iki kiganiro mumaze kukimenyera, menyereye ko ari umwanya wo kumva ubutumwa bwiza mu buryo burambuye, kandi rero niringiye ko Imana iri kumwe natwe ndetse yiteguye kutugirira ubuntu ndetse no gutuma imitima yacu yakira ibyo duteguriye. Tujye gutangira dusenga rero. Nyuma yo gusenga turaganira ku ngingo twabateguriye uyu munsi wa none. Reka dusenge. Uwiteka Mana yacu, turagushimye, turaguhimbaje muri aka kanya, tuguha icyubahiro kuko washimye ko kuri isaha duhurira hano kuri radio kugira ngo twumve ijambo ryawe. Zineza ko hari byiza waduteguriye byubaka ubugingo bwacu, bidukura mu rupfu bikatugeza mu bugingo. Mwami, bana n'imitima bateze amatwi iradio bose kuri isaha, biteguye kumva iri funguro ryo mu buryo bw'umwuka ribasha guhaza imitima yabo. Uwiteka, ntago dufite ubushobozi bwo gukunda no gushaka kumva ibyawe, ahubwo tuzi neza ko ari wowe wareheje imitima yacu kugira ngo kuri isa nk'ingi twigome ibindi byose twari turimo tubashe gutegera amatwi icyo wifuje kutuganirira. Rero bana na buri umwe wese, kandi ijambo ryo ko ari umucyo niringiye neza yuko riza kutumurikira kugira ngo tumenye inzira y'ukuri watugeneye. Mwami, ijambo ryo ridumiriza neza yuko ibyo wifuza kutugirira ari byiza kugira ngo tuzabone amahoro mu gihe kiri imbere. Urakoze rero ko witeguye kuvugana natwe. Nzi neza ko ari byinshi dutegure kandi tuzakungukira muri ikiganiro. Turagushimye, turaguhimbaje, dusinze byose twizeye mu izina rya Yesu, amen. Nshuti bakunzi bacu, rero mwabyumvise ko isaha zageze kugira ngo twumve ijambo Imana duteguriye uyu munsi wa none. Ariko uyu munsi ntabwo ari umunsi usanzwe. Murabizi yuko tugira akanya ko kumva ijambo ry'Imana binyuze mu bigisha batandukanye bagiye batugaburira iby'umwuka, kandi nzi neza rwose ko biduhesha umugisha. Nateguye rero ko tuza kuganiraho gake ku ijambo ry'Imana, nyuma umwanya munini tukaza kuharira kumva ibitekerezo byanyu. Uyu munsi turashaka kubafungurira umurongo kugira ngo buri muntu wese wumva afite ishimwe ku mutima we, umuntu wese wumva afite ubuhamya ku mutima we, cyangwa se n'ikibazo icyo ari cyose wifuza kubaza, turubuze gufungura umurongo wakirekare kugira ngo mubashe kuba namwe mwisanzura, tuganire ku ijambo tumaze iminsi twumva, tuganire ku ijambo wasomye cyangwa se ibibazo wibajije. Byose niringiye neza ko Imana iri kumwe natwe iza kudufasha kumva ndetse no kubisobanukirwa. Uyu munsi ndagira ngo ngerageze gukora nk'impine y'umurongo mugari w'ibiganiro twabahaye muri iminsi yatambutse. Murabizi yuko murabashishikariza kudacikanwa n'ibiganiro, cyane cyane abamaze kubimenya. Uyu munsi ku munsi niringiye neza yuko hari ikintu gishyashya kandi gikomeye cyane ubasha kwiga mu mutima wawe. Navuga ko ubundi intego y'ivuga butumwa muri rusange, cyangwa se intego yo gusenga Imana no kuramya Imana no kwizera Imana, nta kindi icyambere na mbere no kugira ngo tubashe kubona ubugingo buhoraho. Burya impamvu tujya mu rusengero, impamvu ubatizwa, impamvu uririmba, impamvu usenga, umubano wacu n'Imana ugomba kubanza gushingira kuba twabona ubugingo buhoraho kugira ngo tuzabane n'Imana mu bwami bwayo. Ni nayo mpamvu n'ibyanditswe byera tubona muri Bibiliya akenshi icyo ngicyo n'Imana ibisha kuganishaho. Bibiliya ni urwandiko rw'urukundo Uwiteka Imana yandika inyoko muntu kugira ngo rumuyobore mu nzira imuhesha ubugingo buhoraho. Rero dufite byinshi twakaganira muri aka kanya. Mu by'ukuri dushaka kuganira uburyo twagira ku iterambere, dushaka kuganira ku buryo inzozi zacu zasohora, dushaka kuganira ku buryo Imana izaduha imigisha mu gihe kizaza, ukabona amafaranga, ugatera imbere, ukabona imigisha yose. Ibi byose rwose dushoboye kubivuga, dushoboye kuba twabikora, ariko ibi byose naho wabibona, ariko mu mutima wawe udafitemo ubugingo buhoraho, mu mutima udafite icyizere cyo kuzabona ubwami bw'ijuru, ibi byose byaba ari imfabusa. Dushobora kuzanga rwose tukavuga uburyo twaramya Imana neza, uburyo twayihimbaza, uburyo twayikorera n'umwete n'ishyaka ryinshi, uburyo twamaramaza tukigomwa ibyacu kugira ngo dusenge Imana, tuyiramye, tubone imirimo yayo, tubone iterambere. Ariko ibyo byose utarabashije guhura n'inzira y'uko wabona ubugingo buhora mu mutima wawe, y'uburyo watsinda urubanza rw'Imana ku munsi w'amateka, bya bindi byose waba waragezeho bihinduka imfabusa. Ni mpamvu na Yesu mu ijambo rye yavuze ati,
ese uwaguha ibyuzuye isi byose ariko ukazabura ubugingo byakumarira iki? Wakunguka iki uwaguha ibyo mu isi byose ariko nyamara ukabura ubugingo? Kubw'iyo mpamvu rero umwanya w'ikiganiro cy'ibanga ryo kubabarirwa icyaha no kuvuka ubwa kabiri, icyo nicyo twibandaho. Ni gute uwari umunyacyaha yabasha kubohoka ibyaha bye? Ni gute uwahoraga yiciraho iteka, ahora abaho mu icuraburindi, yumva ko azarimbuka, yabasha gutsinda urubanza rw'Imana igihe cyose yabahagaze imbere y'urubanza rw'Imana? Ntabwo tuzige tuzavira hano mu isi. Burya ibyo dukora byose, ijambo ry'Imana rivuga ko turi abahisi ndetse n'abagenzi. Iyi si ntabwo tuzaye turaho burundu. Igihe icyo ari cyo cyose ushobora kuva muri uyu mubiri. Ariko se icyo wuvanyemo ni iki? Kuba warubatse amazu menshi, kuba rwose Imana yaraguhaye imigisha mu bifatika, kuba warakoze imirimo myinshi, warafashije abantu, yego ni byiza. Ariko se cya gihe cy'urubanza rw'Imana koko ruramutse rubayeho uyu munsi, wize ko wabona ubugingo buhoraho? Njye nizera yuko iyo ariyo ngingo mu by'ukuri nyamukuru umuntu wese aba akwiye gusobanukirwa na mbere yuko twiga n'ibindi bindi bikurikiraho. Ubutumwa bwiza rero ni icyo ngicyo. Ubutumwa bwiza ni izingiro ry'ukuntu uwari umunyacyaha yabasha gutsindishirizwa, agatsinda urubanza rw'Imana, akazabona ubugingo buhoraho, akazabana n'Imana iteka ryose mu bwami bwo mu ijuru. Rero igitumye ikintu tugishimangira cyane nuko abantu benshi icyo ntabwo kirasobanuka neza mu mitima yabo. Abantu benshi ntabwo bafite icyizere cy'ubugingo buhoraho, nubwo bakorera Imana, nubwo basenga Imana n'umwete mwinshi, nubwo bajya mu rusengero ubudasiba, nubwo bakora imirimo myiza bagafasha abantu, ariko mu mitima yabo barakibana n'urubanza rw'icyaha rutari rwakemukamo. Igihe cyose nta mutekano bagira. Iyo batekereje ko bahagarara imbere y'Imana igihe cyari cyo cyose, bakuka umutima. Kandi ijambo ry'Imana rigaragaza neza yuko umuntu wese ubana n'urwo rubanza adashobora kuzabona ubwami bw'Imana, kubera ko nyine aba ari umunyacyaha. Ngira ngo abigisha twabanye nabo mu minsi yashize bagerageje kudusobanurira mu buryo burambuye kandi bwumvikana ukuntu umwana w'umuntu yatandukanye n'Imana, ukuntu yaguye mu cyaha, bigatuma atabasha kubona ubwiza bw'Imana. Hari ijambo nkunda riri mu gitabo cya Yesaya. Reka dusome muri Yesaya igice cyaho cya 59. Ni ijambo nkunda cyane mu by'ukuri, ryashoboye kumena umutima wanjye, rigatuma nitahura neza uwo ndi we imbere y'Imana. Niringiye ko n'uduteze amatwi wese ashobora kuryumva nawe akigereranya naryo, hanyuma akamenya neza umwanya ahagazemo imbere y'Imana. Yesaya igice cyaho cya 59, ndasoma umurongo waho wa mbere kugeza ku wa 3. Reka dusome mu izina rya Yesu. Yesaya 59 umurongo wa mbere kugeza ku 3 aravuga ngo: dore ukuboko k'Uwiteka ntikwaheze ngo ananirwe gukiza, n'ugutwi kwe ntikwapfuye ngo ananirwe kumva. Ahubwo gukiranirwa kwanyu niko kwabatandukanije n'Imana yanyu, n'ibyaha byanyu nibyo biyitera kubima amaso ikanga no kumva. Imana iduhana umugisha. Hano Bibiliya iravuze ngo ahubwo gukiranirwa kwanyu niko kwabatandukanije n'Imana yanyu, n'ibyaha byanyu nibyo biyitera kubima amaso ikanga no kumva. Bishatse kuvuga iki? Niba ufite icyaha mu mutima wawe, niba koko uri umunyacyaha nk'uko abenshi bajya babitubwira, tujya tuganira ubutumwa bwiza n'abantu b'ingeri zitandukanye, ariko abantu benshi utitaye ku idini asengeramo, utitaye ku myemerere ye, iteka ryose iyo yigenzuye, iyo irebye mu mutima we arihamiriza ati ndi umunyacyaha, nubwo nsenga bwose, nubwo njya mu rusengero, nubwo ndamya Imana mu buryo nyiramye mu bwo ari bwo bwose, nubwo nsoma ijambo ryayo, ariko ndi umunyacyaha. Bivuze ngo rero igihe cyose nkiri umunyacyaha, Bibiliya impamirije yuko umurongo wa kabiri wa Yesaya igice cya 59, gukiranirwa kwanyu kwabatandukanije n'Imana yanyu, n'ibyaha byanyu nibyo bitera kubima amaso ikanga no kumva. Ijambo ry'Imana tubwiye ko icyaha cyadutandukanije n'Imana, kandi ibintu byumvikana koko. Umuntu wese ahamya kandi yemeza yuko Imana, kubera ko yera kandi kubera ko ikiranuka, idashobora guturana n'icyaha. Kubera ko Imana ifite ubutungane kandi idashobora kwihanganira icyaha, ntabwo ishobora guturana n'icyaha. Umuntu akimara gukora icyaha mu itangiriro ibice 3, umuntu yahereye ko atandukana n'Imana. Hano muri Yesaya 59 harongera akabiduhamiriza hati gukiranirwa kwanyu kwabatandukanije n'Imana yanyu. Bishatse kuvuga iki? Cyagiye uhamye uti ngenda umunyacyaha, burya utandukanye n'Imana, ntabwo uri kumwe n'Imana. Nawe waba uri mu rusengero, nawe waba urimo gusenga, nawe waba ucigatiye Bibiliya mu kiganza cyawe, igihe cyose ukiri umunyacyaha mu mutima wawe, burya utandukanye n'Imana, ntaho uhuriye nayo.
ikindi cya kabiri Bibiliya itubwira nuko ngo kandi n'ibyaha byanyu nibyo biyitera kubima amaso ikanga no kumva. Kora ko ufite cyaha mu mutima wawe nta nubwo Imana ishobora kukumva, nta nubwo Imana ishobora kukurebaho, kuko Bibiliya iraduhamiriza ngo gukiranirwa kwanyu kwabatandukanije n'Imana yanyu, n'ibyaha byanyu nibyo biyitera kubima amaso ikanga no kumva. Ni ukuvuga ngo igihe cyose nkiri umunyacyaha ntandukanye n'Imana, icyo ni kimwe. Icya kabiri, ntabwo Imana ishobora kunyumva, nubwo nayibwira, nubwo nasenga, ntabwo Imana ishobora kunyumva. Ikindi cya gatatu, ngo Imana ibima n'amaso nta nubwo ishobora kukurebaho, kuko Imana izirana n'icyaha urunuka. Nta mishyikirano, nta busabane ufite icyaha ashobora kugirana n'Imana. So Bibiliya rero icyo igenewe cyangwa se n'Imana yiduhereye no kugira ngo itubere inzira kugira ngo tubashe kumenya uburyo tukabanza kubohoka icyo cyaha mbere na mbere. Na mbere ko tugirana imibanire n'Imana yari yose, na mbere ko tutangira gusenga Imana, na mbere ko tutangira kuyikorera, tugomba kubanza gutandukana n'icyaha binyuze mu nzira Bibiliya itwereka. Ariko abantu benshi ikosa bakora mu myemerere umunsi nuko bubibwira yuko gusa kugira umurava, nkakunda Imana n'umutima wanjye, nkakora imirimo myiza myinshi cyane, nkajya mu rusengero ntasiba, nkatanga amaturo menshi, nkaramya, nkayimbaza, nkasoma Bibiliya, nkabwiriza ubutumwa bwiza. Umuntu yibwira yuko gukora ibyo ngibyo ubwabyo, wenda ko ari imirimo igaragara nk'imirimo mitagatifu cyangwa se imirimo itunganye, bishobora gutuma uwo muntu agirana ubusabane n'Imana, uwo muntu ashimwa n'Imana cyangwa se ahabwa umugisha n'Imana. Ariko siko bimeze. Nta busabane Imana ishobora kugirana n'icyaha uko byemera kose. Umugabo witwaga Nikodemo rero yasanze Yesu, hanyuma agerageza kumuryoshya ryose ati, Yesu, ndabizi ko uri umwigisha ukomeye cyane, wavuye ku Mana, ntabasha gukora imirimo ihambaye nk'iyo ugikora, mbese mu bigaragara yari umuntu w'umunyamwuka, w'umurokore rwose, wizera Imana cyane. Ariko Yesu aramwitegereza rwose amubwira ati, Nikodemo, utavutse ubwa kabiri ntiwabasha kubona ubwami bw'Imana. Mu yandi magambo, no kuramya Yesu Kristo ubwabyo utaravuka ubwa kabiri by'ukuri ntacyo bimaze. Igihe cyose ukiri umunyacyaha rero, burya nta busabane ushobora kugira n'Imana. Niyo mpamvu bivuze ko uba waramaze gutandukana nayo. Kubw'iyo mpamvu rero, niba ari icyo ukeneye kwiga mu maguru mashya, niba ari ikintu cya mbere kibanze ukeneye kubanza gutunganya, ni ukubanza kumenya uti ni gute natandukana n'icyaha mu buzima bwanjye, ni gute naba uwera, ni gute naba umwana w'Imana. Mu gitabo cya Zaburi, ndibaza ko ari Zaburi ya 51 niba ntibeshye neza, biravuga ngo abera bo mu isi nibo Imana yishimira. Kugira ngo ugirane ubusabane n'Imana rero, ugomba kubanza gutandukana n'icyaha, kandi ntago uwatandukanye n'icyaha aba akiri umunyacyaha, ntago bishoboka. Ariko utitaye ku byo ukora, utitaye ku buzima bwose waba ubamo, naho waba usenga cyane, yewe uririmba muri korari na korari uyiyobora, uri n'umunyamasengesho byose icyarimwe, ufite n'icyumba iwawe mu rugo, utumira abantu bose ukababwiriza ijambo ry'Imana, ukababwiriza ubutumwa bwiza, ariko cyagiye ugiye kuryama nawe ubwawe ukarwana n'urubanza rw'icyaha, rukakubuza umutekano, ukashaka kubanza kwikiranura n'Imana, kumva ko hari ikigushinja mu mutima wawe, ukuvuga ngo ikibazo cy'icyaha kirakemuka. Utitaye kuri ibyo bindi byose wakoze, ijambo ry'Imana rivuze yuko wa muntu ufite icyaha atandukanye n'Imana, ntishobora kumva amasengesho ye, nta nubwo ishobora no kubona ibyo akora. Reka dusome ahandi mu gitabo cya Yohana, ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana, igice cyaho cya 9, turasoma umurongo wa 31. Yohana igice cya 9 umurongo wa 31 haravuga ngo, tuzi yuko Imana itumva abanyabyaha, ariko uyubaha agakora ibyo ishaka, uwo ni we yumva. Aya noneho ni amagambo ya Yesu Kristo yivugiye mu kanwa ke. Ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana igice cya 9 umurongo wa 31 yaragize ati, tuzi yuko Imana itumva abanyabyaha, ariko uyubaha agakora ibyo ishaka, uwo ni we yumva. Bishatse kuvuga iki? Niba ndi umunyacyaha kuko nta mugabane mfite ku Mana, umunyacyaha iherezo rye ni ukurimbuka, ni ukuzajya mu rutazima. Ibi nabyo rimwe na rimwe mwivuga ubutumwa hari ubwo tugerageza kubikikira, ntitubivugeho, ntitubiraseho, wenda twibwira ngo tudakomeretsa imitima wenda y'abatwumva cyangwa se aduteza amatwi. Umuntu ukagerageza rwose kumubwira amagambo meza aryohereye, muvandimwe, ese ujya gusenga? Yego nsenga buri munsi. Ese utanga amaturo? Yego ndayakora. Oh, Imana ishimwe rwose, haleluya, uri umurokore. Ese muvandimwe, ujya ufasha abantu? Yego rwose ndabafasha, nkora ibikorwa byinshi, ndasenga. Ariko wa muntu mu mutima mwe imbere akiri umunyacyaha,
akiciraho iteka ry'ibyaha, ni ukuvuga ngo atabana n'umudendezo, atarabohoka ibyaha by'ukuri. Uwo muntu burya uko amubwira kose ngo Imana izamuha umugisha, Imana izamufasha, utamubwije ukuri yuko icyaha afite mu mutima we kizatuma arimbuka, kandi ko ibyo akora byose Imana idashobora kumwumva, Imana idashobora no kumurebaho, kuko agifite ikibazo cy'icyaha kitarakemuka muri we, burya ntacyo umumariye. Ahangaha Yesu yarivugiye ati tuzi yuko Imana itumva abanyabyaha. None umuntu arihandagaza akavuga ati ngiye guhimbaza, ngiye kuramya, ngiye gusenga, ariko ikibazo cy'icyaha umutima we kitarakemuka, burya navuga ko ari ukwizera uko nguko gufutamye. Uko si ukwizera kukuri, ntago ari ukwemera kukuri. Niyo mpamvu abo Yesu yahuye nabo bose, ikintu cya mbere abanza gukora ni ukubanza gukemura ikibazo cy'icyaha mu mutima we. Muribuka igihe kimwe bari Kaperinaumu, noneho abantu bumvise ko yaje mu mudugudu, baraza buzura inzu, bakwira ahantu hose mu madirishya no mu miryango, nuko bazana ikimuga, umuntu wamugaye, bamuhetse mu buriri, bapfumura ku gisenge, bamumanuza imigozi aho Yesu Kristo yarahagaze. Yesu akimara kumubona, ikintu cya mbere yavuze, aramubwiye ati mwana wanjye, ibyaha byawe urabibabariwe. Abantu bose barumirwa. Bumirwa kubera iki? Kuba ari biteze yuko Yesu agiye kubanza kumukiza ubumuga bwe, nacyo bashakaga, nicyo bari bararikiye, kuko twe inyoko mu gihe cyose dushaka mbere na mbere ibisubizo by'umubiri. Ariko Yesu ikintu cya mbere banje gukemura muri we, yaramubwiye ati mwana wanjye, ibyaha byawe urabibabariwe. Nyuma yaho aza no kumukiza. Yesu Kristo ahuye n'umugore afashwa asambana, bagiye kumutera amabuye, barimo kumuciraho iteka, Yesu Kristo yamugiriye ubuntu binyuze mu itegeko rishya yaramaze kwandika. Yesu aramubwira ati nanjye singuciraho iteka. Nimurebe ibisubizo Yesu agiye abantu. Ari nacyo gisubizo Bibiliya ishaka kuduha uyu munsi wa none. Ubuzima bwanjye bwo kwemera, ubuzima bwanjye bwo kwizera bugomba gutangirira kubanza kubohoka icyaha mu mutima wanjye, no kugira ngo mbashe gukora ya mirimo yindi ikurikiraho. Abantu baze kutwumva neza, ntibatwumve nabi, sinavuze ko gusenga ari bibi. Ntangira ikiganiro twabanje gusenga, turaza no kugisoza dusenga. Sinavuze yuko wenda gukorera Imana, kuyiririmbira, kuyiramya ari bibi, oya. Ariko se ni ikihe kibanza? Tugomba kumenya ikibanze mu buzima bwacu mbere na mbere. Rero nari maze kuvuga yuko mu bihe byashize twakomeje kuganira uburyo umuntu yabaye umunyacyaha, uburyo yatandukanye n'Imana, ndetse n'ikindi dukwiye kumenya nuko nta bubasha afite bwo gukemura icyo kibazo. Kuba waraguye mu cyaha, kuba warakatiwe urwo kurimbuka, urwo kuzacirwaho iteka ku munsi w'urubanza, icyo si ikintu wowe ubwawe wakemura. Ivuga ubutumwa ry'uyu munsi rihatira abantu kugerageza cyane no kurwana gukemura ikibazo cyabo cy'icyaha. Ariko na makosa akomeye, kuko umwana w'umuntu n'umunyantege nke, ntiyabasha gukemura ikibazo cye cy'icyaha ibyo wakora byose. Kubw'iyo mpamvu Bibiliya irashaka kuduhishurira indi nzira yindi twakoresha kugira ngo tubohoke icyaha cyacu. Iyo ni iyihe rero? Yitwa inzira yo kuvuka ubwa kabiri. Burya iyo uvuka bwa mbere nta ruhare ubigiramo. Sinzi niba hari umuntu warigeze agira uruhare mu ivuka rye ubwo yavukaga bwa mbere. Ntiwari uzi n'ubwenge, ntiwari uzi naho wavukiye, ntiwahisemo ibitaro uvukiraho, ntiwahisemo umubyeyi uvukiramo, wamenye ubwenge imyaka myinshi yashize uramaze kuvuka. Nta ruhare 0% wagize mu ivuka ryawe. Nako no mu kuvuka ubwa kabiri nako ariko bigenda. Imana yifashije iby'umubiri kugira ngo idusobanurire iby'umwuka. Rero mu kuvuka ubwa kabiri tubasha kuvuka ubwa kabiri kubw'imirimo ya Yesu Kristo, kubw'akababaro Yesu Kristo yagiriye ku musaraba. Bibiliya rero iradusobanurira mu nkuru nyinshi no mu bishushanyo byinshi uburyo njye umwana w'umuntu ntacyo nakora kugira ngo ntsindishirizwe, kugira ngo mbohoke icyaha, kugira ngo ntandukane n'icyaha. Kubw'iyo mpamvu nicyo cyatumye Yesu aza muri iyi si. Ijambo rya mbere Yesu wavuzweho akiri mu nda ya Mariya, akiri mu nda ya nyina, marayika aravuze ati nguyu ati uzabyara umuhungu uzamwite Yesu, kuko ari uzakiza abantu be ibyaha byabo. Yesu mbere yuko avuka, marayika amuhamya aravuze ati uzabyara umuhungu uzamwite Yesu, ni uzakiza abantu be ibyaha byabo. Ikimuzanye ni iki? Ikimuzanye mu isi ni ukudukiza ibyaha byacu. Uyu munsi rero tukibaza tuti ese uyu Yesu ko atakiri mu isi, ko yamaze gusubira mu ijuru, aho yasubiyeyo amaze kudukiza ibyaha byacu? Cyangwa se wenda yagerageje kudukiza ibyaha byacu ariko birananirana? Ikibazo tugira twe tugerageza kwishyira mu mwanya wa Yesu, tukagerageza kwikiza ibyaha byacu mu kimbo cya Yesu, ariko iryo ni ikosa rikomeye cyane mu myemerere. Yesu niwe waje afite inshingano zo kudukiza icyaha cyacu, binyuze mu kababaro ke, binyuze mu mibyimba yakubiswe, binyuze mu mubiri watanyaguwe, binyuze mu icumu yatewe,
akababaro ke kose n'amaraso yamennye birya byaribise byatubyaraga ubwa kabiri. Tuvuka ubwa kabiri rero kubw'iyo mirimo ya Yesu Kristo, kubw'amaraso Yesu yamennye ku musaraba. Ibyo nibyo twakomeje kuvuga mu gihe cyahise. Iyo bitarasobanuka neza mu mutima wawe, ugerageza gushakisha izindi nzira zindi, ugerageza kwirwanirira binyuze mu bundi buryo bundi, ukagerageza kwigira umuntu mwiza, ukagerageza gukiranuka mu mirimo yawe no mu ngeso zawe. Ari n'abavuga baterega Yesu ngo turamwemera ariko ntabwo ahagije, ntabwo bihagije gusa. Ntabwo twakwizera ibyo Yesu yadukoreye byo nyine gusa ngo tuvuge ngo turagira umutekano twajya mu ijuru igihe cyari cyo cyose. Ariko rero ukibaza uti koko niba ushidikanya ku bushobozi bw'amaraso ya Yesu n'imirimo ya Yesu, ikindi wagirira icyizere kurenza ibyo ni ikihe? Wibaza ko ibikorwa byawe byagirirwa icyizere cyo kugutunganya kurenza uko Yesu yagutunganyije? Ntabwo bishoboka. Bibiliya rero icyo ishaka kutubwira ni uko tubasha gutsindishirizwa gusa n'imirimo ya Yesu Kristo. Ubundi hari itandukaniro hagati yo kwizera Yesu ndetse no kwizera Yesu gusa. Bisa nk'ari amagambo abiri amwe ariko n'amagambo atandukanye cyane. Uyu munsi wa none umuntu wese usenga nta muntu waguhakanira ko atemera Yesu. Mu madini ya Gikristo, mu madini ya Gikristo buri wese avuga ko yemera Yesu, yemera urupfu rwe, yemera amaraso ye, yemera ko yamwejeje. Ariko ikibazo ni ikihe? Ntabwo yizera Yesu gusa. Yizera Yesu wongeyeho ibye ubwe, imirimo ye, ibikorwa bye, gukiranuka kwe. Ibyo byose akagerageza kubigereka ku byo Yesu yakoze ngo kugira ngo agakiza ke kuzure cyangwa se gatungane. Iryo naryo ni ikosa rikomeye cyane. Ni nayo mpamvu iyo agenzuye imirimo yasanga imirimo ye idatunganye, bikarangira n'undi ari urubanza ruhora mu mutima we. Nubwo mu kanwa avuga ati nizera Yesu, ariko nyuma gato agiye kuryama kumva afite urubanza agomba kubanza kwikiranura n'Imana. Birangira n'ubundi rero wiciraho iteka. Ariko rero umva uko Bibiliya ivuga. Ndagira ngo dusome hano ijambo rigaragara mu gitabo cy'Abakorinto, urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abikorinto. Ndasoma igice cyaho cya 5 umurongo waho wa 21. Abakorinto ba kabiri ibice 5 umurongo waho wa 21. Nyuma yaho ndafungura umurongo wa telefone kugira ngo niba rushaka kugira ikibazo abaza abe yakibaza, niba rushaka kugira ubuhamya duha abuduhe, cyangwa se n'indi nyunganizi iyo ari yose. Ndifuza ko tuganira, buri muntu wese yisanzure avuge mu mutima we uko yiyumva. Ese koko warabohotse icyaha burundu? Ntumbwire uti nge maze imyaka 25 nsenga, ibyo ni byiza. Maze imyaka 30, maze imyaka 35 mu gakiza, yego ibyo ni byiza. Ariko se uyu munsi impanda ivuze uhagaze imbere y'urubanza rw'Imana, wize neza ko urwo rubanza warutsinda? Icyo nicyo gikuru. Abakorinto ba kabiri igice cya 5 umurongo wa 21, Bibiliya avuga ngo kuko utigeze kumenya icyaha, ubu ngo ni Yesu tuba kuvuga mu kanya, kuko utigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu, kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Bibiliya avuga ngo utigeze kumenya icyaha Imana yamugize kuba icyaha ku bwacu. Yesu kuza akambara uyu mubiri, Yesu kuza akikorera ibyaha byacu muri iyi si, akabijyana ku musaraba. Bibiliya ivuga yuko Imana ariyo yabimugize. Imana yamugize kuba icyaha mu cyimbo cyacu, no kugira ngo twebwe abamwemeye, twebwe abamwizeye, mu gihe turi muri we twe duhinduke gukiranuka kw'Imana. Ahangaha sinzi uruhare rwawe wumvisemo, sinzi uruhare rwawe wumvisemo cyangwa se icyo usabwa kongeraho. Bibiliya ivuga yuko Imana yahinduye Kristo Yesu icyaha ku bwacu. Ni nayo mpamvu yagihaniwe. Ubundi ntiyagombaga guhanwa kuko nta cyaha yagiraga, ariko icyatumye ahanwa nuko yarahaniwe ibyaha byacu. Kurako rero urubanza rwacu Yesu rwishyizeho, Bibiliya tubwira ngo twebwe twahindutse gukiranuka kw'Imana. Ariko mu by'ukuri umuntu mu mutima we utarasobanukirwa iki ngiki, nta kindi yabasha usibye guhora yiciraho iteka, utitaye ku byo yakora. Nawe wafasha abantu 1000, naho wasenga amasengesho angana iki, n'ahandi birangira wishinja urubanza kuko ntabwo wizeye Yesu Kristo gusa wenyine ko ahagije kukweza ndetse no kugutunganya. Hari ikintu gikomeye cyane mu by'ukuri umuntu wese akeneye kumenya, na mbere yuko uhagarara imbere y'Imana. Mbere ko uhagarara imbere y'Imana, ikintu cy'ingenzi cyane twese dukeneye kumenya ni ikigero cyayo, cyangwa se ese umunzani w'Imana wundi ni uwuhe. Imana ishaka yuko dukiranuka bingana iki kugira ngo twemerwe mu bwami bwayo. Hari abantu benshi bakubwira bati ngiye urabona ngerageza kubahiriza amategeko, nkagerageza kugendera ku ijambo ry'Imana rivuga, nkirinda icyaha, nkarwana nacyo. Ati yego simbigeraho 100%,
yego sinjya nkiranuka 100% nanone nyuzamo ngacumura ngo ariko urumva ku munsi w'urubanza Imana nayo izadohora. Harabajya bavuga ngo Imana igira izaca urubanza ikoresha igipimo cy'umunzani ngo igerageze gupima ibyiza wakoze n'ibibi wakoze ngo hanyuma aho bihengamira hanyuma igucira urubanza bigendeye kuri icyo ngicyo. Ibyiza ibyo niba byinshi ngo ujye mu ijuru, ibi byo niba byinshi ngo uzarimbuka. Ariko nkibaza ibyo byanditse he muri Bibiliya? Nihe Imana yavuze yuko izaducira urubanza ikoresheje ikigero cy'ibyo twakoze ngo ibigereranye irebe ibyinshi n'ibitari byinshi? Icyo biri tubwira nuko nta cyaha gishobora kujya mu ijuru. Nawe ufite icyaha kimwe cyonyine gusa. Abantu rero tugerageza mu by'ukuri kwishyiramo akanyabugabo ndetse no kwishyiramo ka morale ariko kadashingiye ku ijambo ry'Imana. Udashobora kubona muri Bibiliya ko kumva ngo nubwo wenda nakiranutse cyane hakaba ari ibyaha bike nakoze Imana ishobora kuzadohora ikanyemera nkajya mu ijuru. Ariko naho waba ufite ibyaha bike, naho waba ufite icyaha kimwe cyonyine gusa, ntago ushobora kubona ubwami bw'ijuru. Hano mu gitabo cya Matayo Bibiliya igaragaza neza igipimo cyo gukiranuka Imana idushakaho. Reka dusome mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Matayo ibice byaho 5. Matayo igice cyaho cya 5. Bufite Bibiliya ngira ngo twagendana twese tugahasomera rimwe. Umurongo waho wa 48. Matayo ibice 5 umurongo wa 48 aravuga ngo namwe mube mukiranutse nkuko so wo mu ijuru akiranuka. Ugukiranuka Imana igusaba no kumeze gute? Namwe mube mukiranutse nkuko so wo mu ijuru akiranuka. Ngaho tekereza mu nzira yawe ugerageza kubaho ushaka gukiranuka, ushaka kubona ubugingo. Inzira ukoresha niba kuko byakunda ko wakiranuka nkuko Imana ikiranuka. Ese kubw'imirimo yawe, kubw'ibikorwa byawe no gukiranuka kwawe ugerageje cyane wabasha gukiranuka nkuko Imana ikiranuka? Ndamye neza ko mwese igisubizo ni oya. Umwana w'umuntu ko gukiranuka ntiyakugeraho. Ariko kandi nako Imana idusaba, nuko Imana ishaka yuko ujya mu ijuru agomba kuba kiranuka nkuko Imana ikiranuka. Mwene magambo ni umuntu utagira icyaha. Uko gukiranuka nkuko ngukoro ntabwo gushobora kuboneka mu nzira za muntu binyuze mu byo akora, binyuze mu bikorwa bye. Ni ugukiranuka dushobora kubonera gusa muri Kristo Yesu. Aha tumaze gusoma mu rwa kabiri rw'Abakorinto igice cyaho cya 5 n'umurongo 21 hatubwiye ngo kuko utigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu uwo ni Yesu Kristo ngo kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. None gukiranuka kw'Imana tubasha kukubonera he? Tubasha kubonera muri Kristo Yesu gusa. Ntabwo ushobora kukubonera mu bikorwa byawe n'imirimo yawe. Ibikorwa byawe n'imirimo yawe hari ugukiranuka runaka byakugezaho, ariko ikibazo ni gutunganye. Si ugukiranuka gutunganye kwa guhesha ubwami bw'ijuru. Ibyo ni ibintu bibiri tujya twitiranya rero, tukibwira yuko mu gukiranuka kwanjye Imana ishobora kuzadohora wenda ibonye ko harimo bike nakiranutsemo ikazadohora ikapfa kunyemerera. Muri Bibiliya nta birimo. Nta muntu wigeze atsindishirizwa mu buryo nk'ubwo. Ntihazagira uzakubeshya. Uku gukiranuka nk'Imana dusabwa kugira ngo tubone ubwami bw'ijuru nta handi kwabonera ni muri Kristo Yesu. Kubera ko Kristo Yesu we akiranuka nk'Imana. Ni ukuvuga ngo nubwo nge ntabasha gukiranuka, ariko ndamutse nakire gukiranuka kwa Kristo Yesu mba nkiranutse nk'Imana kubera ko mfite gukiranuka kwa Kristo Yesu. Uwo nguwo rero ku munsi w'amateka, ku munsi urubanza, Imana nimubona ntabwo izamureba nkawe, izaba imubona mu mwambaro wa Kristo Yesu yambaye, kubera ko ngo ari muri Kristo Yesu. Mwibuka neza ko Paulo yaravuze mu gitabo cy'Abaroma igice cyaho cya 8 n'umurongo wa 1 ngo nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho. Kwakira agakiza burya cyangwa se kuvuka ubwa kabiri bisobanuye kuba muri Kristo Yesu. Iyo uri muri Kristo Yesu uhagaze imbere y'urubanza rw'Imana, ntabwo Imana ikubona wowe, ahubwo ikibona n'iki? Ni Kristo Yesu. Ndamutse mfashe telefone nkayishyira mu ikarito ipfundikiye hose, hanyuma nkayiguhereza cyangwa se nkayishyira imbere yawe, telefone irimo ntabwo babasha kuyibona, ahubwo icyo babona ni ikarito igaragara inyuma. Rero Bibiliya avuga mu Baroma igice cya 8 umurongo wa 1 ngo nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho. Uramutse uhagaze imbere y'urubanza rw'Imana uri muri Kristo Yesu, nubwo wuzuye ibicumuro, nubwo imirimo yawe yaba ari mibi cyangwa se warakiraniwe, kuko atari wowe Imana ibona, Imana ibona Kristo Yesu, Imana ibona ko ufite gukiranuka nk'ukwayo. Kiretse niba ushaka kungisha impaka yuko Kristo Yesu adakiranuka nk'Imana, aho nibwo nabyemera. Ariko niba uhamya ko Kristo akiranuka nk'Imana, ugukiranuka kwa tugeza mu ijuru suko twebwe twakoreye, suko avuye mu mirimo yacu cyangwa se mu bikorwa byacu kora ko biranduye birahindanye, ahubwo nuko tubonera muri Kristo Yesu.
rero ni ikintu gikomeye cyane nifuza ko twese twahagararamo cyangwa se twasobanukirwa, nubwo bisa nk'ibintu byoroshye ariko ni ikintu gikomeye cyane. Hari abantu benshi batari muri Kristo Yesu kandi bajya mu rusengero, bajya gusenga, baririmba muri korali, babwiriza ubutumwa, basoma Bibiliya, bahanura, bakora imirimo n'ibitangaza byinshi, ariko batari muri Kristo Yesu. Mutisi bibwiwe n'iki? No muri Bibiliya barimo. Twabireba rwose duhereye muri Bibiliya, usome muri Matayo igice cya 7. Mwami ntitwanuraga mu izina ryawe, ntitwakoraga ibitangaza byinshi mu izina ryawe, ese nitwirukanye abadayimoni mu izina ryawe? Ariko Yesu babwiye ngo iki? Yarabwiye ati nimwumve imbere mwa nkozi z'ibimwe sinigeze kubamenya. Abo bagerageje guhagarara imbere y'Imana no gukiranuka kwabo. Ugukiranuka kwawe bwite nawe kuba guhambaye, nawe uri umuntu mwiza rwose, aho uca hose bagushima, uri intangarugero muri societe, ahantu hose rwose bakuririmba. Wenda tuvuge ngo ukiranutse ku kigero cya 90% cyangwa 95%, ijuru ntiwazarikandagiramo, wazarimbuka urimbuwe n'iyo 5% y'ibyaha ufite. Gukiranuka kw'Imana rero gutunganye ntikwabonerwa mu mirimo y'umuntu. Imirimo yishyire hasi, hanyuma wakira imirimo ya Kristo Yesu. Okay, ngiye igihe mbere ko nemera ubutumwa bwiza naraburwanyije cyane, nabanje kubihakana ko numvaga bitandukanye n'ubwenge bwanjye, bitandukanye n'ibitekerezo byanjye. Naratsindishirijwe. Ese nta rubanza rundiho? Ubu nzabona ubwami bw'ijuru n'ibyaha nakoze? Bwa mbere sinabyumvaga, ariko sinashoboye kujya impaka kuko sinajya impaka n'ijambo ry'Imana, sinagisha impaka ibyanditswe byera. Ibi ni ibyanditswe byera byahumetswe n'Imana. None niba Imana ivuga ngo yatanze umwana w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho, wowe ukavuga ko nubwo umuntu yakwizera Yesu Kristo bishoboka ko yarimbuka, uri muntu cyo wo kugisha impaka Bibiliya, uri muntu cyo wo kugisha impaka ijambo ry'Imana. Imana niyo yivugiye, Yohana ibice 3:16, ni ijambo mwese muzi, arabasenga n'abadasenga. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Niki gituma umuntu atarimbuka akabona ubugingo buhoraho? Birivuze ngo nuko Imana yadukunze gusa ikaduha umwana wayo w'ikinege. Ntago Imana ivuga ko wabikoreye, ntago Imana yavuze ko wabirwaniriye, ntiwabisengeye, ntago wabiharaniye, nta ruhare rwawe rurimo, ahubwo byakozwe n'umwana wayo yo yatumye. Ni Bibiliya bivuga rero. Nge ndi muntu ki wo kugisha impaka Bibiliya? Ndi muntu cyo guhakana ngo nubwo Yesu yatubambiwe bwose turacyari abanyabyaha, nitutiyeza tuzarimbuka, nitwe tugomba kubyikuraho, tugomba gukora neza tukabona ubwami bw'Imana. Ndi muntu ki wo kugisha impaka ikijambo ry'Imana rivuga? Mu by'ukuri ntacyo ndicyo. Ni nayo mpamvu ukwizera kwanjye gushingiye ku byanditswe. Reka mbashimire cyane mwese mwabanye natwe tugeze ku musozi w'ikiganiro cyacu. Reka dusenge hanyuma dusoreze ahangaha. Imana ibahe umugisha. Uwiteka Mana yacu turagushimye, turaguhimbaje kubw'ubuntu bwawe, tugushimiye cyane kubw'urukundo rwawe rutagira akagero, ngo twarabo kurimbuka tuzize ibyaha byacu, twaragucumuriye amanywa n'ijoro, kandi Mwami nta nzira nta n'igisubizo twari dufite, ariko twamenye ko wohereje Kristo Yesu kugira ngo yishyireho ibyaha byacu, unaduhamiriza neza yuko umwizera atazacirwaho iteka ahubwo afite ubugingo buhoraho. Sabiye abaduteze amatwi bose kugira ngo kukwizera gushinga imizi mu mitima yabo, kandi bajye barabahamya gukiranuka bahereye muri Kristo Yesu. Urakoze, turagushimye, dusenze twize mu izina rya Yesu, amen.